twongeye kuguha ikaze udukurikira kuri Mugwaneza Official Rwanda. Tunejejwe n'Imana kuba tubasanze kuri imiyoboro migari ya YouTube. Reka nkubwire ko tubakunda kandi tubifuriza ishya n'ihirwe mu mirimo y'amaboko yanyu. Niba bimeze neza twifatanyije nawe mu gushima Imana, niba bitameze neza kandi turakwihanganisha kandi turagukomeje tukubwira ngo imbere neza ntiwihebe, kuburiho nicyo gishoro kandi Imana nawe irakuzi, ntabwo yakwibagiwe nubwo ubona bimeze bityo. Kuri mikoro ya kabiri ndi Wazapi Olivier nk'ibisanzwe, ariko kuri frame za kamera ndetse kuri mikoro ya mbere tukaba twakiriye Mugwaneza Sandrine. Uraho neza, urakomeye? Yego. Gerageza kuvuga cyane ariko nkuko nanjye mvuga. Ndaho ndakomeye, meze neza. Yego. Hanyuma abakunzi bacu kuri Mugwaneza Official Rwanda, urabaramutsa ubabwira iki kuri uyu munsi? Ndabaramutsa mbabwira ngo mukomere. Yego, mbifuriza amahoro y'Imana no gufashwa n'urukundo n'imbaraga za Mwuka Wera kugira ngo bikomeze bibabemo kandi biganze bibaturemo. Yego. Uyu munsi iyo tugize umugisha wo kuganira by'umwihariko ndiyaza kugaruka cyane ku bijyanye n'iyerekwa ry'umurimo ndetse urumuhanuzi, tugaruke ku ruhare rw'ubuhanuzi mu gihe nk'iki abatuye isi bafite ubwoba, bafite guhangayika, bibaza uko bizagenda. Twongere tunagaruke kandi uruhare rwawe mu kubaka sosiyete yaba reka mvuge nyarwanda kuko uri umunyarwandakazi. Turabigaruka ariko mbere na mbere reka nkusabe utwinjize n'isengesho kugira ngo iki kiganiro cyacu kize kuba kimeze neza. Turaguhamagaye Imana y'amahoro, turaguhamagaye Imana y'amasezerano, ugira neza bugacya bukira Mana, nta warogoye umugambi wawe. Mu izina rya Yesu Kristo turaguhamagaye muri aka kanya kugira ngo wururuke, imbabazi zawe n'imbaraga bibane natwe, udushyigikire muri byose, dushyigikire mu kiganiro tugiye gukora nk'abana b'abantu, wururuke ubane natwe. Mwuka Wera atubere umuyobozi kandi atubere umushorera. Mu izina rya Yesu Kristo ufashe na buri muntu wese uzacyumva kugira ngo kizareme impinduka mu buzima bwe, aho bitari bimeze neza bizagende neza, aho atumvaga uko abyumva azabyumve mu izina rya Yesu, kandi buri muntu wese umushyigikire kandi umubashishe. Urakoze, ugize neza, tugushimiye ko ubyumvishije mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane kudushyira imbere y'Imana no kudushyira mu bihe byiza. Abadukurikiye niba utarakoze subscribe n'ukuri badi ndabinginze ndabasabye iyandikishe, ukore kuri subscribe, ukore ku kazogera, hanyuma ikiganiro cyacu niba wagikunze duhe like, unagisharinge nibura abantu 5. Nago ngusabye benshi pe, ndabizi muri telefone yawe ufite abantu barenga 200, 500, 1000, ariko fatamo abantu 5 bonyine ubasharinga ikiganiro, urabugisize itafari kuri uyu murimo kandi nawe urabuvuze ati ni mukomere, mukomeze, mutwaze, mukomeze imbere, nanjye ndabashyigikiye. Hanyuma Mugwaneza, isi irakomerewe kuri social media, ahantu hose abantu byacitse, byabaye ururondogoro, abantu baribaza bati turarimbutse. Wowe kuri wowe nk'umuntu wagize iyerekwa ndetse ugashinga televiziyo, urabibona gute? Urabona isi iri kugana hehe, irava hirajya hehe? Njyewe ko numbibona, wegereza akamikoro, umuntu wese uzizera umwami nk'umukiza n'ubugingo bwe ntabwo azarimbuka. Ndahamya neza ko atazarimbuka niyemerera umwami Yesu agakingura umutima we, umwami Yesu agatura mu bugingo bwe ndetse no mu buzima, kandi akagerageza gukora ikintu cyose Imana ikunda, akagerageza kureka ikintu Imana yanga. Ibintu Imana yanga ni byinshi, biranditswe mu mategeko 10, biragaragara, buri wese arabizi. Rero ibyo bintu tugomba kugerageza, kubera ko ijambo ryaramwe ngo dushobozwa na Kristo uduha imbaraga zo kugenda muri uru rugendo. Tugomba kugenda mu bunyerere, niko byanditswe, no guhera na kera ku batubanjirije bagiye baca mu ngorane, bagiye baca mu nzitizi, mu ntambara. Ngira ngo hari ijambo ryaramwe ngo twigire ku birenge by'abatubanjirije, kandi ni ibihe turimo ducamo ni n'umwe za kera zabiciyemo. Rero ndifuriza buri muntu wese ko yakomera, ahubwo agaharanira ko ubugingo bwe butarimbuka. Guharanira ko ubugingo bwe butarimbuka rero ni ukwemerera nyine ijambo ry'Imana, akaryumva kandi akaryizera. Yego, njye nuko mbyumva. Hanyuma se ibi byose biba Yesu atari kureba n'Imana itari kureba? Ibireba Yesu abareba n'Imana ibireba na Mwuka Wera bahari. Ariko yaravuze ngo nsize inzira 2 imbere yanyu, muhitemo. Yaravuze ngo duhitemo. Nta muntu n'umwe azikoreza umusaraba umugoye.
wowe aho uzumva ushaka guca niho uzaca. Niwumva ushaka guca mu kurimbuka uzacayo, niwumva ushaka guca ko ubugingo bwawe buzabona Imana bukajya mu ijuru bukazanesha, uzasaba Kristo imbaraga kugira ngo akuneshereze. Kuko nasomye ijambo mu maganya ya Yeremiya riravuga ngo ni ubugingo bw'umuntu umushaka, igo niwe muntu uzamubona. Ni ubugingo 3:22 ni ubugingo bw'umuntu umushaka, nibwo nyine buzamubona. Ni ukuvuga ngo wowe n'ubugingo bwawe mugomba guhirimbana, ukumva ko ushaka kuzataha ijuru, ukumva ko ugomba gukorera ubwami utarebeye aho isi iri migano, ahubwo ukarebera ku cyo wowe wafashe, ukarebera ku cyo wamenye. Niba waramenye ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukabikomeza kandi ukabikomeraho, undi muntu yaza yaguhindura, yaguha izindi nyigisho, nure kuri ibyo wari waramenye. Birasaba kutarekura ikintu twamenye, kubera ko niba mbyibuka neza, Elisa na Eliya yabwiye Elisa, aramubwira ngo unumbire ndinde ndenga nyigukurwaho kigize gute ukinumbire. Hanyuma umwitero uramanuka ubwo imbere ya Elisa arawusingira. Amaze kuwusingira niwe wamufashije kwambuka iki Yorodani. Ariko iyo aza kurangara umwitero ukaza kumanuka ntawubone, cyangwa se namusabe mu migabane 2, yamusabye mu migabane 2 muri 3 atunze. Yego aramubwira ngo nsabye ikintu kigize gute gikomeye. Aramubwira ngo ariko nanone kubera ko unsabye, yego ukamusabye ikintu gikomeye ntashobora kuguha. Ariko Imana yari ibizi nyine. None Imana akora ko yarebye guhambira kwa Elisa n'umuhate, iramushyigikira nyine mu migabane yarasabye, abonamo umwe, kandi umwe wamanukanye n'ibintu byose, wamanukanye na Mwuka Wera. Ko Mwuka Wera niwe wamufashije kwambuka iki iriya nyanja, cyangwa se kwambuka iriya Yorodani. Yego. Hanyuma se iyo twisanze nk'abakristu cyangwa se abemeramana muri rusange, kuko nimvuga abakristu wenda n'abasilamu ndaba mbasize, turi guhura n'intambara zishingiye ku madini, zishingiye mu kwicana kw'abantu, bamwe bavuga bati bemera Imana, abandi bemera Yesu, abandi bemera ibi. Ariko rimwe na rimwe ugasanga byateguwe n'abayobozi b'abanyapolitike hirya no hino, bo bafite ibyo bari kurwana nabo by'inyungu byabo n'icyubahiro cyabo. None twe tukisanga nk'abemeramana natwe turi kubirwaniramo. Uri kubyumva wenda ukurikira amakuru, urumva kuntu muri za Israel abantu bari gupfa, muri za Irani, muri za Katari, muri za Dubai, ahantu hirya no hino bari gutera ibisasu mu misigiti, mu nsengero. Ubona Imana itadutereranye muri iki gihe abantu bari kuturenganya? Oya, ntabwo Imana idutereranye, ahubwo ibi bintu ni ngombwa, bigomba kubaho. Kubera ko ntabwo rega tuzaba mu isi ya paradizo gusa, tugomba kubibamo byose kandi tukabicamo neza. Abagenda nyine ubwo Imana iba yashimye ko bagenda, nicyo gihe ntihazagira umuntu wivovotera ibi bihe. Igo kubera ko Imana imajije kujugunya Satani mu isi, yaravuze ngo wasiwe ugwishije ishyano kubera kumanukiwe n'iki n'umubi. Noneho Satani niwe ukorera muri aba bantu b'abayobozi, akabatezamo umwiryane, bakaba bumva ko bari gushaka inyungu. None se ni gute bashaka inyungu ntibarebe ku buzima bw'abantu nyine bayoboye? Kuki batabyitaho? Menya ko ari Satani nyine, ni icyorezo Satani yashyize mu bantu gaduhuma amaso. Ese buri Imana ntiyaduhemukiye? Kubera iki yafashe Satani ikamwohereza aho turi? Iyo imujyana hirya yaho iri, wenda ikajya imucungiraho ntimuzana ahantu turi. Nanone nta muntu ubaza Imana ngo urakora iki, kuki wakoze ibi. Oya, Imana ni Imana, mu bumana bwayo ibyo ikoze turajya tubyakira gutyo. Nuko nyine nuko nguko Imana nta muntu uyikosora, baricaye Imana nta muntu uyifasha. Arababirandukanye mu ijuru, babona arabavugutanye, ateruye abamarayika. Imana iravuga ati genda mu isi, irangije imutwoherezaho. None se ubu yari ibonye nawe yaramunaniye mu ijuru, barwanye Satani, araguruka arahunga. None twebwe abantu urumva tutarahabonaboneye nyine, tugomba kwihangana. Nanone ntitwabwira Imana ngo fata Satani ushaka kandi hantu umushyira, kuko yakubwira ko aho namushyize nyine nahanje. Ayo se muri gihe Yesu ko bavuga ko yamanutse akamusanga ikuzimu, kucyo atamutsinzeyo nibura ngo ntazagaruka kutuzengereza? Kandi Yesu ntabwo yica. None se Satani yamugiriye impuhwe, ni umutima w'urukundo nyine, niko Yesu ateye nyine. Kandi nta nubwo Imana yari yohereje Kristo ngo yice Satani, ahubwo yohereje Kristo ngo apfire abanyabyaha. Ego abazamwizera bakizwe nuko bamwizeye, baba barirwe ku bw'ubuntu bwe. Arangije aravuga ngo mugende mu mahanga yose mwamamaze iki? Ubutumwa bwiza, mwamamaze inkuru nziza. Abantu bazizera bakakira iryo zina nzababatura, nimara kubabatura muzababatize mu izina rya Data no Mwuka.
yego. none se wenda turaganira abadukurikira ngo mufite uko mubyumva, twe tuba tubariza imbaga nyamwinshi muri iki gihe. Urasanga abantu nubwo ibyo biriho intambara, kandi hari n'abahanuzi bajya babibona ngo muzumva intambara hirya no hino, ndetse n'impuha z'intambara, ibishyitsi hirya no hino. None uyu munsi ko mbona abakristu abantu bamenye Imana ko mbona barangaye, wowe nk'umuntu washinze umuyoboro w'ivugabutumwa ampurisi uri n'umuhanuzi, turaza kwinjira muri icyo gice cy'ubuhanuzi, ubona ari iki gitumye abantu barangaye kandi cyakabaye ari cyo gihe cyo kwegera Imana cyane kugira ngo idutsindishirize? Impamvu nyine abantu barangaye ni nk'akantu k'umwijima, cyangwa se akantu k'akarindagiza, cyangwa se akantu k'agahuge. Noneho uzabicunge muri iki gihe tugiye kwinjiramo, hagiye gusa nk'aho hazamo ibintu by'impfu zitunguranye za hato na hato. Ego, uburwayi budafite gahunda, mu gihe ukizarajaza umuntu ubunze imitima nyine ngo urebe ko umuntu wamugeza ahandi hisumbuyeho ku bitaro yari arimo akire, umwuka ubushizemo. Noneho bitewe n'iki? Impamvu Satani arimo adushyiramo agahuge, arimo aragenda kugira ngo acogozemo abantu kwizera Imana. Abantu bagira ibintu barangarira, bagira ibindi bintu bahugiramo, noneho kugira ngo Satani agenda abona abantu yigarurira cyangwa se yisasira, kugira ngo azabone abantu bagira gute, bamanukana. Kubera ko ugiye kureba ahantu ijambo ry'Imana ryari rigeze, intera ijambo ryari rigezeho, abantu bari bamaze gufunguka mu mutwe, bari bamaze kugenda bakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, bari bamaze kugenda abantu bose bamenya Imana kandi bashaka kumenya Imana neza. Hanyuma noneho Satani arongera ateza kandi kantu mu bantu, nanone basenga Imana. Abantu bagenda bagiramo ibintu by'uburyarya, ibintu byo gukunda amafaranga cyane, batangira kugenda basa nk'abantu b'abateka mutwe. Ukabwira umuntu ngo nsengera, noneho nkawe yakumvishije ikibazo ufite ngo agusengere, amara iminsi asenga, amenye n'icyo Imana imusubiza, amenye n'icyo Imana ivugana nawe, yumve niba na bwa burwayi ufite buzakira. Ahita akubwira ati nyohereza ituro ry'200 yigo musengere kugira ngo ugire ukire. Kandi niba Imana yaraguhaye impano yo gusenga, ariko umenye yuko gukiza si wowe n'Imana, yururuka igaca mu ijambo watuye kuri wa muntu, ikarema ibintu bizima bigakunda. None ko utangiye gusengera wa muntu watse ibiguzi, nicyo kintu Satani yazanye cy'amayobera, aho kugira ngo nanone abantu dusengere ibyo bintu byose byahagurutse, dusengera izo ntambara, dusengera amakuba agiye gutera, dusengera ibintu bitwugarije, ahubwo twashyize indamu imbere muri bagenzi bacu, turabasaba nabo ibyo badafite. Kandi burya wasenze umuntu Imana yamukoresha, ahubwo wagakora nyine kubera kubw'igikorwa cyiza waba wakoze. Rero numva ari icyo ngicyo ari wo mwijima Satani n'ubundi arimo ahagurutsa mu bantu, kugira ngo noneho abantu gusenga babyange. Niba bamaze kwanga abasenga, bamaze kwanga abavuga butumwa, kubera abantu nyine bagiye bateka imitwe. Hari aho bamwe bagera ugasanga harakubwira ngo runaka yantekeye umutwe, yantwaye amafaranga, yantwaye ibintu runaka. Urumva nyine ni wa mwijima Satani nagahuge arimo ashyira mu bantu, kugira ngo abantu bange ijambo ry'Imana, bange ubutumwa bwiza, kubera ko ababuvuga cyangwa se ab'Imana yagize umuyoboro kugira ngo bucemo bwa butumwa, barimo baragenda baba babi, barimo barakora ibidakoreka. Ego, nicyo ngicyo numva nurwo rwijiji Satani arimo ateza mu bantu, kugira ngo umwiryane uvuke ari mwinshi mu bantu. Ari mu basenga no mu badasenga, uwo mwiryane uzaboneka. Kandi mu basenga umwiryane ngira ngo warabonetse. Ahubwo ikintu kiriho, abantu bagifite guhagarara neza, nibashikame basengera abantu, ari abamenye Imana, ari n'abatarayimenya. Twese Imana iduhe guhuriza umugozi umwe, kubera ko izo mbaraga n'Imana izitanga. Satani cyakora no kuduhondanisha, ariko nta zindi mbaraga atanga. Mu byahishuwe hari ijambo rivuga ngo hahirwa abantu bamesa ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Hanyuma uri umuhanuzi, muri iki gihe iyo mwegereye Imana muri gusenga, iyo wagiye ku musozi, Imana iri kubwira iki itorero ryayo? Itorero ry'Imana, hanyuma ikintu Imana ivuga, ibi bintu nubwo bibaye ntabwo byatunguye Imana, ahubwo Imana irimo iragira ngo irebe ko haba abashumba, bavuga butumwa, abapasiteri, ingeri zose, ko twakwisubiraho
tugakosora ibintu bitumye Imana ibaye ituretseho gatoya. Hari ibintu Imana ishaka ko dukosora, abantu bakisubiraho bakongera bagasenga Imana bundi bushyashya, abantu bakongera bakizera, abantu bakareka gukunda ibintu cyane kubirutisha abantu. Abantu bakwiye kwegera Imana cyane. None se ubona abantu bumva ijwi ry'Imana nk'uko Imana iribabwiye? Nge mbona hariho kumva uburyo mu buryo butandukanye. Hari ukuntu abantu ubona bari busy, abantu barahuze, Imana ikavuga abantu nibihane nibiyeze, ahubwo ukabona ibyaha birarushaho kwiyongera, noneho bikaza n'ahandi imbere mu murimo biri kugera n'ahera hahera. Hanyuma mwebwe nk'abahanuzi, by'umwihariko washinze televiziyo, murakora iki? Uruhare rwanyu mu gukumira no kugira ngo murebe ko nibura hari undi mubare w'abandi bantu batarakira Yesu umwami n'umukiza bahindukira, batagendeye muri icyo kigare cy'abandi bari no kugwa basanzwe bamaze n'imyaka mu gakiza, dore ko ari nabo bagushije abantu benshi. Kuko urumva, niba uri umushumba, niba uri umupasiteri, niba uri umuvugabutumwa, kugusha intama biroroshye. Murakora iki? Ikintu twakora ni ugusaba abatwumva bose, abavugabutumwa, abapasiteri, bakongera bakagarukira Imana, bakongera bakininira, bakongera bakisuzuma, bakongera bakishakamo imbaraga. Yego, bakongera mu kwishakamo imbaraga bagakosora, kuko Imana yacu n'umutunzi w'imbabazi, iracyatunze kubabarira kandi iracyatunze kugira neza kwayo imbere yacu ku buzima bwacu. Kandi yaravuze ngo nimugaruka nzabagarukira cyangwa se nzabagarura. Yego, rero ndifuriza abantu bose ko twese twagaruka ku Mana. Ko nasomye ijambo rirambwira ngo basogokuru bakoze ibyaha, natwe twikoreye ingaruka z'ibicumuro byabo. Natwe hari ingaruka z'ibicumuro byacu dufite twakoze, twese dukwiye gukosora. Haba ari abanyumva, haba ari abakristo, buri ngeri zose twese tukikubita hasi. Hanyuma Dawidi yigize igihe kimwe akora icyaha, hanyuma umuntu amusanze amuburiye ngo yikubita hasi, aca bugufi, ngo yambara ibiguniya, yisiga ivu. Tugeze mu gihe cyo kwisiga ivu, tugeze mu gihe cyo kubwiza Imana ukuri, tugeze mu gihe cyo kwatura, tukabwira Imana ngo Mana turagarutse, twari twaracogoye, twari twarasubiye inyuma, twari twaratentebutse, ariko turakwinginze nk'umubyeyi, ongera tugarureho ibihe byiza. Ndabizi neza Imana iracicaye ku ntebe y'imbabazi, iracyatunze kubabarira, izatubabarira twese. Ubwo n'ubutumwa ugeneye abashumba, abavuga butumwa. Hanyuma abatarakira Yesu nk'umwami n'umukiza nabo barahari badukurikiye, bo babirebera hirya bakavuga bati ntitubona n'abagiye byarabacanze, tuzaba turikizwa se abariyo bo ntibarira. Hanyuma bo urababwira iki? Ikintu nababwira ni ugutumbira bagahanga amaso ku Mana yabaremye, ku Mana yaremye ijuru n'isi, Imana ya Eliya, Imana yabanye na Danieli, Imana yabanye na Aburahamu, Imana yabanye n'abatubanjirije, noneho nahatashingira kuri abo ngabo, agashingira ko Imana yamuhumekeyemo umwuka wayo w'ubugingo. Nasomye ijambo rirambwira ngo Imana niyo yonyine yaduhumekeyemo umwuka wayo w'ubugingo, irangije iduha kubaho. Namara gufata uwo muntu wamuhaye uwo mwuka ahumeka, yigo akabiha agaciro, akumva ko uwo muntu akoze kuri uwo mwuka akawisubiza, atakongera guhumeka, atakongera kwinyeganyeza, akabiha agaciro, bizatuma akizwa, nta muntu agendeyeho, nta muntu arebeyeho, kandi ubugingo ni wowe ugomba kubuharanira ku giti cyawe. Yego, nubwo abashumba baturi imbere kugira ngo batuyobore, ariko burya umuntu akuyobora nanone nawe waje, ntabwo yakuyobora atakubonye. Wajya ukifungirana mu nzu ugaheramo, ntabwo umupasiteri yazaza kugusohoramo. Ahubwo umupasiteri iyo ajyanye hari ibiterane, akajyana hari amakonseri, hanyuma ijambo ryarambwiye ngo niwumva iryo jwi ntiwinangire. Iyo utinangiye ukaza ugaca bugufi, ugapfukama hariya ku karago, ukavuga uti nanjye ndashaka kugendana namwe, niho ahera gufata agatangira kukubara mu ntama. Ariko mu gihe utari waza ntabwo wakabazwe mu ntama. Imana rero idushyigikire. Nanone ikindi kintu, abapasiteri, abashumba, abavuga butumwa, ingeri zose, buri muntu wese uzi ko ahetse isanduka y'amasezerano, isanduka y'Imana, agerageze hagira ibintu akosora. Hari abantu ugasanga umuntu yabwirije intama, yayoboye intama, ariko yagera no hirya akumva yayicisha n'ahandi hantu muri Gobyori, akumva yayicisha muri Rigori. Ntabwo ari byo. None si iyo ntama ko wari urimo uyibwira ngo kujya mu ijuru ni byiza, nanone ukaba utangiye kuyereka ko hari ibindi bintu by'isi wowe uyikeneyeho,
urumva nyine biri bugende gute. Hari ibyo nsinze, hari ibyo ntavuze, ariko ndizera ko abantu bose bumva ikinyarwanda bari bwumve ibintu nashatse kuvuga. Ugasanga uyobeje umuntu, utangiye kumutura, umwatsi ibintu bya mirenge, atangiye nyine kumva yuko bya bintu yarajemo nta hantu byamukura, nta naho byamugeza, ahubwo kugira ngo bimuteze imbere bimukize bitangiye kumushora mu bukene, bitangiye kumushora mu burwayi runaka, kubera bitewe wowe n'ibyo wamukoreye. Ibyo bintu rero tubikosore, bityo tunasange n'abo twahemukiye tugende tubabwira batubabarire. Burya iyo waciye bugufi imbere y'umuntu wahemukiye ukamubwira uti mbabarira, bituma yongera akagira n'icyizere cyo gukunda Imana. Ariko iyo wanyanganyije nk'umuntu nanone ugaterera iyo ngiyo n'umusaba imbabazi, ahita yumva yuko n'ubundi ba bantu ariko bameze, ari imitwe, ari ubwesikoro nk'uko bamwe bajya babivuga. Ariko reka mbabwire, mu nzira y'Imana nta bwesikoro bubamo, ahubwo twebwe tubikora, ni twebwe dushyiramo ubwesikoro. Hanyuma rero ninginga abantu bose twese ngo duce bugufi, tugaruke imbere y'Imana, twikubite hasi, twongere twininire, twisuzume kugira ngo tutazagirwaho n'urubanza. Nabwiraga abantu batarakizwa, batarakira Imana mu bugingo bwabo, wowe akira Imana uyitumbere. Niba waragize amahirwe ukabyumvaho gakeya ko Imana yakuremye, ukaba ubizi ko yaremye isi n'ijuru, igahanika ikirere nta muntu yifashije, ihereza agaciro. Numara kuyihereza agaciro izakumva. Umunsi umwe hari umugabo Abrahamu ajya anezeza cyane, ngo yagize amatsiko abona ibigirwamana by'iwabo kwa Setera, ngo barabyanura, imvura iguye barabyanura nyine bakabyanurira mu nzu, babitereka nabi agasanga byahirimye. Haravuga ati ariko izi mana z'iwacu zicika umutwe, zigacika amatwi, zigacika amazuru, birashoka bite ko izi mana arizo zaba zararemye data nanjye zikandema? Imana iramubwira ati karama Abrahamu, ubwo ugize amatsiko yo kumenya, iramusanga iramubwira ngo ni njyewe waremye isi n'ijuru. Irangije iramubwira ngo nkurikira, uve mu gihugu cy'iwanyu uhasige, nzakujyana mu gihugu nzagera gute, nzakwereka cy'amasezerano. Rero nawe nugira umuhate wo kumenya Imana, ushobora kumva abantu bavuga Imana, warabyumvishije, uranabizi, wibipinga. Hari abantu bavuga ngo Imana ntayiriho. Niba Imana ntayiriho waremwe nande? Cyangwa ukumva abandi babyitereyemo ngo bamwe ngo basenga izuba. Nta muntu usenga izuba, twese dusenga Imana yaremye ijuru n'isi. Abantu bareke kwitiranya ibintu, mureke gufata ibintu by'imyizerere mu bivangavange. Buri muntu nyine azane imyizerere y'amadini, yazane imyizerere yuko yashinze. Umuntu akajya gushinga itorero ku giti cye, nanahari kuya ari uko asohotse mu itorero, ya myizerera asohokanye kwa kuyoba, akagenda guhita gushingana itorero, ugasanga arimo arayobya abandi bakristo. Oya, mwivangavanga abantu, Imana iriho nubwo mu isi bikomeye, kandi ni ngombwa, byaranditswe ko bigomba gukomera, kandi ibingibi birimo biba ni ibintu byahanuwe uhereye ku gihe cya kera cy'abatubanjirije, byaranditswe muri Bibiliya birimo. Rero abantu nanone mwere guhaba ngo mujye kure, ibintu byahanuwe bigomba gusohora, ntago byaherayo. Ahubwo twebwe tugomba kwitwara gute? Tugomba gusenga Imana kugira ngo idufashe duhagarare muri iki gihe, duhagarare neza. Imana iturinde guhagarara dutsinzwe n'uburiganya bw'umwanzi cyangwa se bwa Satani. Urakoze cyane, utubwiye amagambo meza akomeye, usoreje hano heza uti twese duce bugufi, twambara ibigunira, ducire bugufi Imana. Abakurikiye mu Rwanda Official Rwanda, reka tubashimire kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro. Tubasabe kumva ubutumwa kandi mubushyire mu ngiro, kubera ko burakiza, no ubutumwa bukiza kandi bubohora. Nubasha kubwumva ugashyira mu ngiro icyo bukubwira, ndabizi neza ko nta muzakuyobya, nubwo inzira yaba ari nini inyuramwe abantu benshi, ariko umugenzi nyakuri ngo ntabwo azayiyoba. Rero biratangaje kuba wumva ubutumwa bwiza nk'ubu ntihagire icyo bugusigira, cyangwa se wenda wowe burakikumariye ariko ntushaka kugira umuntu buhereza kugira ngo nawe umurokore. Ni igihe cyiza rero cyo kugira ngo dukomeze kubana namwe, namwe mukomeze kubana natwe. Ibiganiro byacu byo nakagaruka, dusoje tubabwira ngo niba wifuza kugira icyo uganira n'umukozi w'Imana, cyangwa se wifuza no kudutera inkunga kugira ngo ibi biganiro dukora birusheho kugira ubundi bwiza burenza, ntimugire ngo bino dukora nibyo bwiza bubaho bwonyine. Hari n'ibindi bwiza bundi tutarageraho, kandi tuzabigeraho hamwe n'Imana namwe, kuko ni mwebwe Imana izakoresha. Iyo nimero iri guca kuri ekara ushobora kuyihamagara cyangwa se ukatwandikiraho, ubutumwa bwawe turabubona. Yewe na momo yayo rwose ikora neza, hari icyo umwuka kubwiye ngo udutereye inkunga wagikora. Mugane kuseka, ntabwo dukeneye kugura kamera, ntidukeneye kugura ibindi bikoresho n'ibindi byose.
si byo se rero Imana ibaha umugisha njye nsoza mbashimira mugwa neza niba nta kindi se ntitwasenga Imana hanyuma tugahinira ahangaha. yego turagushimiye Mana y'amahoro, turagushimiye Mana itanga ubugingo, turagushimiye Mana izura, turagushimiye Mana ibeshaho, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimiye ko udushyigikiye, kandi turagushimiye ko uzashyigikira buri muntu wese uzumva aya magambo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu turinginze ngo Umwuka Wera agenderera abantu bose, abatuye isi bari guca mu bibazo, bari guca mu ntambara, bari guca mu makuba, bari guca mu kaga, kugira ngo Umwuka Wera aborohereze umusonga, mu izina rya Yesu Kristo. Ikiganza cyawe Uwiteka we kitumanukire, kubera ko ikiganza cyawe kiracyafite imbabazi, kiracyafite kugira neza, kiracyafite gukiza, kiracyafite kurema, mu izina rya Yesu Kristo. Unyemerere usange buri bihugu byose ubigeremo ibirimo umwuka mubi w'intambara, kugira ngo uzihoshe. Ni wowe wenyine wazihosha, ni wowe wenyine wasanga abaziteza, ni wowe wasanga abazigaba ukabakoreramo bagatuza, ni wowe wenyine wagarura umutima mwiza mu bantu, kubera ko imitima yacu imajije kuba akahebwe. Ariko ndakwinginze Mwami ngo uturinde kuba akahebwe, mu izina rya Yesu. Uturinde kuba abatumva n'abatakumvira, mu izina rya Yesu Kristo. Ukingure buri mutima uwo ari wo wose w'umuntu ufite kugira nabi, hanyuma ugarure ineza muri we, ugarure roho nziza muri we, mu izina rya Yesu. Ongere umuhumekeremo umwuka mwiza. Urakoze urakarama, turabigushimiye. Tuzi ko uri Imana yumva gusenga, kandi uri Imana ikora imirimo, kandi ushobora byose, nta kijya kikunanira, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.